Hello guys, murakaza neza kuri channel yacu Shyazo Trading. Nitwa Shyazo. Maze gukora iyi YouTube channel kugira ngo mbasangize ubumenyi ku bijyanye na forex na cryptocurrency. Ni amasoko y'ifaranga ry'ikoranabuhanga rigezweho ku isi. Ibyo uzasanga hano hazaba harimo ibisobanuro by'ingenzi ku bijyanye na cryptocurrency na forex trading, kuko biruzuzanya byombi. Uzasangamo uko amasoko akora n'uburyo wakwiga kuyacuruza, aribyo twita trading, ku bizwi nk'ubucuruzi mu Kinyarwanda. Hano uzahasanga ibyo ukwiye kwirinda n'inama z'ingenzi zishingiye ku bumenyi bwimbitse. Ikindi nanone, tuzakora tutorials cyangwa se video, dukore na analyse no kurebera hamwe amasoko uko yifashe umunsi ku munsi. Icyitonderwa ahangaha kuri iyi Shyazo Trading, ntuzigera wishyura na rimwe any fees, ni amafaranga nta make uzigera wishyura nko ku masomo cyangwa serivisi. Icyo usabwa kimwe gusa ni ugukurikira iyi channel, ukajya uyumva umunsi ku munsi, ukareba ibyo dushyiraho umunsi ku munsi. Niba wifuza kwinjira mu isi ya forex na crypto, rwose ube ready, ukomeze ujoininge ntawe muyoboro mushya wa Shyazo Trading. YouTube channel yanyu nizajya ibintu byose bicaho umunsi ku munsi. Mwakoze cyane, mukomeze mukande subscribe, dutange n'ibiganiro bishyashya. Ciao ciao.